Uwo twabohozaga. Muragendana nawe, mwebwe mukinisha ntabwo mubizi. Uwo ni mu Nawe mu mujyane. kanya baragutwara. Mujyane. Utari mu Rwanda. Ntabwo ari njyewe. Sawa nyine, urareba ukuntu bifasha. Izi ni idodo, papa, izi ni idodo wawe. Fata umuzigo wawe, toka, fata umuzigo wawe, fata umuzigo wawe, fata umuzigo wawe, wiza None kujya kunkubita. Wiza kubinyanyagiza hano. Fata umuzigo wawe. Yango wowe yabaye wowe yakuruse, wowe kumva gukubita ubusa, bose barusha agatuza cyangwa barusha imbaraga, wowe ufite inda nini. Eh, wayibonye? Eh, kandi uzarinda upfa n'ibyo byanga utarabyogoshesha. Urareba, ureba ko nsa nkawe toza. Njye mvuye gupagasa gari urumogi rugurwa n'umuntu waje kuwazayo amafaranga ye, ntabwo aba apfumuye inzu. Wowe ntiwanarugura, nta mafaranga ugira. Nasa narugura, ntabibasha wawe. Njye nzane santire yanjye niyambare. Icara hasi wangu. Njye nzane santire yanjye, nawe wahicara ariko. Eh, nawe Ubwo nagusiga. Nanjye nubwo wambaye gutya, nanjye mba naje namesha, ariko utajya kumesa wenyine. Urimo uravugira ubusa, nicyo kintu kibi cyane.